Ese koko abakozi bangaha batanga serivisi bigenze bite, ko ndi kubona nta muntu uri kuza kunyitaho? Serveur, niko shaka do serveur, serveur. Ariko se ubundi wagisaza we, iyo uhamagara umuntu ushira imwe, ebyiri, eshatu, enye, eshanu, ugahamagara cyane, ugakomeza ukabira, ukeka ko umuntu ari igipfamatwi. Igihe wahamagariye wakeka ko ntakumvaga. Ndumiwe ya, niko sha, ni kuki mufata abakiriya? Ariko sha, ubundi wowe ufite ikihe kibazo? Ikibazo ufite ni uko umaze kunyangiriza amatwi. None se wagapeti we, maze kukwangiriza amatwi ngewe mbonye mu mutwe wawe, cyangwa uri kumbonamo écouteurs? Nimba na écouteurs zitanga umuziki, wowe uri gutanga urusaku uri gusakuriza abandi bakiriya bari hano ngaha. Urakeka ari wowe wicaye aha ngaha gusa se? Abantu bicaye hano ngaha ibyo baje gushaka, nanjye nibyo naje gushaka. Kwiga uri gusakuriza rero ngo ngende gutanga urusaku, bose ko utari kubabwira kandi kumva ibyo ndi gukora nabo bari kubikora. Ariko bo bari kubikora mu buryo bwiyubashye kandi bwa gisirimu, wowe uri kwamanga nk'umwana. Niko kana uhunguka nk'uruyange rw'ikawa we, uri kumbwira ngo ndi kwasama nk'umwana. Buri imyaka afite nawe iyo ufite, wemerewe kumbwira ubugambo nk'ubwo? Ese muze numenya ko nakuze ngo wihe agaciro? Icyakumva uri kuvuga amagambo angana atyo, aremereye gutyo, yakeka ko ari wowe. Niko se wa rwavumba we, uri kugira ngo nkureke nurangiza umenyere sha, bazakubeshye. Njye ntabwo umeze nka ba bandi mwirirwa mumenyera. Ariko se warizembewe, ko ndi kumva wakomeje kuzamura umunwa, ubundi uri gushaka iki? Ariko se wa gicucu wowe, usibye gutesha umutwe no kuvuga ubusa, ahangaha baza kuhakorera iki? Uri kubona naje hano ngaha se mu biro naje gusoma ibitabo? Se wa muginga wowe, urongera kumbaza ubusa, ahubwo ndaza no kukwirukanisha. Aha ndi kumva utangiye kuzanamo ibintu bitari sawa, ngavuga ikintu ushaka. Mu inzoga zawe. Ubutaha wa rwavumba, ujye umenyera abantu mungana, ko nari maze gufata icyemezo kigiranye, ndasohoka hano ngaha maze kukwica.